Imyaka 9 babo bari inshuti zikomeye, imyaka 5 bari mu rukundo ndetse rugikomeje. Serindwi Laura na Twizeye Imana Lawrence mu kwakira 2020 bashimye kwereka ibirori umuryango. Umwe mu bafana bakomeye b'ikipe ya Rayon Sports, Serindwi Laura, uzwi ku izina rya Rayon Sports ikipe yacu akoresha ku mbuga nkoranyambaga, yasezeranye na Twizeye Imana Lawrence imbere y'ubutegetsi bwite bwa Leta mu murenge wa Niboye mu karere ka Kicukiro. Njyewe Serindwi Laura maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Twizeye Imana Lawrence umbera umugore, tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Njyewe Twizeye Imana Lawrence maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Serindwi Laura umbera umugabo, tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Ni inkuru nziza ku muryango wa Rayon Sports, bikaba akarusho ku isibo ya 4 y'abadahigwa yo muri Dream Unity Fan Club y'ikipe y'ikigugu. Uyu muhango wabanjijwe no kwigishwa amategeko agenga basezeranye, bibutswa ko abasezerana ari umugabo n'umugore ndetse bigishwa n'uburyo butatu bw'imicungire y'umutungo w'urugo. Aya masezerano yemejwe na Murekatete Patrice, umwanditsi w'irangamimerere mu murenge wa Niboye. Jyewe Murekatete Patrice, umwanditsi w'irangamimerere mu murenge wa Niboye, maze kumva amasezerano ya Serindwi Laura na Twizeyimana Lawrence bagiri imbere yanjye mu ruhame rwa benshi, shingiye kandi kubasha amabwa n'amategeko, nemeje ko kuva ubu bashingiranywe uko amategeko abiteganya. Nitwa Serindwi Laura, mfite umufasha mfite urubavun ubu ndakomeye ntabwo ndi kutigatiga. Umufasha wanjye yitwa Twizeye Imana Lawrence, ndamukunda cyane. Ubwo reka mbereke abashuti banjye turi kumwe hano, reka mbere ko bantwikanye. Inkuru y'urukundo rw'aba bombi yatangiye muri 2011 ubwo Serindwi Laura yigaga muri IPRC naho Twizeye Imana Lawrence yigaga mu ishuri rikuru ry'ubuvuzi rya Kigali Kashi. Ahagana mu 2014 aba bombi bisanze mu kibatsi cy'urukundo cyakomeje kugeza mu 2018 bafata umwanzuro wo kuzabana akaramata. Iyo ubajije Serindwi Laura ibyo gufana Rayon Sports akubwira ko byatangiye kera, gusa Serindwi Laura avuga ko yaje kubishyira habona ubwo gacinya yaburaga ikipe ya Rayon Sports. Yibuka neza ko aribwo yinjiye mu matsinda y'ikipe ndetse akanatanga umusanzu harimo umusanzu wagombaga kugura Kwizera Piero. Serindwi Laura uko ibihe byagiye biha ibindi yakomeje kongera urukundo yakundaga Rayon Sports, aza kujya mu itsinda rya Match Generation Fan Club aho yayoboye Unity ya 10. Ubu abarizwa muri Dream Unity Fan Club anayoboye Unity ya 4. Abafana ba Rayon Sports bamwifurije kuzagira urugo rwiza, bati Imana ikunda abareyo n'abanyarwanda izabubakire, natwe Dream Unity turabanezerewe kandi tuzabashyigikira. Urwo ngukunda cyangwa sake ukanyuba mugarura, nanjye ndakongera sinzakwisha icyaka sinzakwisha inyota, maze mukomeze mwese ku buzima bwacu rero dukomeye mu mashyi tubashimire. Urwo ngukunda cyangwa sake ukanyuba mugarura, nanjye ndakongera sinzakwisha icyaka sinzakwisha inyota, maze mukomeze mwese kora subscribe kuri Halftime amakuru nk'aya ngaya nakagaruka.
Butchers Bakers abahanga mu gukora ibikomoka ku ifarini nka cake, cookies, imigati myiza mu Rwanda hose babazaniye service nziza. Waba ufite ubukwe, anniversary, birthday cyangwa celebration iyariyo yose, Butchers Bakers bagukorera cake mu gihe gitoya ugahita uyibona. Dufite na baking professional training program ya meza tatu ugasoza nawe wakwihangira umurimo. Wadusanga Kimironko imbere ya hokiye irangirira cyangwa ugahamagara 0786 04 83 92. Wanadusanga kuri @bittersbakers.com no kuri Instagram yacu visit Peters Bakers. Peters Bakers, it's me, I'm delicious. Ushobora kumukunda makuru y'imikino agezweho, ushobora kuyasanga kuri halftime.rw. Niba ukunda makuru y'imikino wayasanga kuri halftime.rw. Imyaka 9 babo mbari inshuti zikomeye, imyaka 5 bari mu rukundo ndetse rugikomeje. Serindwirora na Twizeye Imana Lawrence mu kwakira 2020 bashimye kwereka ibirori umuryango. Umwe mu bafana bakomeye b'ikipe ya Rayon Sports, Serindwirora uzwi ku izina rya Rayon Sports ikipe yacu akoresha ku mbuga nkoranyambaga, yasezeranye na Twizeye Imana Lawrence imbere y'ubutegetsi bwite bwa leta mu murenge wa Niboye mu karere ka Kicukiro. Njyewe Serindwirora maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Twizeyimana Lawrence umbera umugore, tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Njyewe Twizeyimana Lawrence maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Serindwirora umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Ni inkuru nziza ku muryango wa Rayon Sports, bikaba akarusho ku isibo ya 4 y'abadahigwa yo muri Dream Unity Fan Club y'ikipe y'ikigugu. Umuhango wabanjijwe no kwigishwa amategeko agenga basezeranye, bibutswa ko abasezerana ari umugabo n'umugore ndetse bigishwa n'uburyo butatu bw'imicungire y'umutungo w'urugo. Aya masezerano yemejwe na Murekatete Patrice, umwanditsi w'irangamimerere mu murenge wa Niboye. Yewe Murekatete Patrice, umwanditsi w'irangamimerere mu murenge wa Niboye, maze kumva amasezerano ya Serindwirora na Twizeyimana Lawrence bagiri imbere yanjye mu ruhame rwa benshi, shingiye kandi kubasha amabwa n'amategeko, nemeje ko kuva ubu bashingiranywe uko amategeko abiteganya. Kandi nitwa Serindwirora, mfite umufasha, mfite urubavu, ubu ndakomeye ntabwo ndi kutigatiga. Umufasha wanjye yitwa Twizeyimana Lawrence. Ubwo reka mbereke abashuti banjye turi kumwe hano, reka mbere kubanzirikanye primeri. Inkuru y'urukundo rw'aba bombi yatangiye muri 2011 ubwo Serindwirora yigaga muri IPRC naho Twizeyimana Lawrence yigaga mu ishuri rikuru ry'ubuvuzi rya Kigali Kashi. Ahagana mu 2014 aba bombi bisanze mu kibatsi cy'urukundo cyakomeje kugeza mu 2018 bafata umwanzuro wo kuzabana akaramata. Iyo ubajije Serindwirora ibyo gufana Rayon Sports akubwira ko byatangiye kera, gusa Serindwirora avuga ko yaje kubishyira ahabona ubwo gacinya yayoboraga ikipe ya Rayon Sports. Yibuka neza ko aribwo yinjiye mu matsinda y'ikipe ndetse akanatanga umusanzu, harimo umusanzu wagombaga kugura Kwizera Piero. Serindwirora uko ibihe byagiye biha ibindi, yakomeje kongera urukundo yakundaga Rayon Sports, aza kujya mu itsinda rya Match Generation Fan Club aho yayoboye Unity ya 10.
ubu abarizwa muri Dream Unity Fan Club anayoboye Unity ya kane. Abafana ba Rayon Sports bamwifurije kuzagira urugo rwiza, bati Imana ikunda ba Rayon n'abanyarwanda izabubakire. Natwe Dream Unity turabanezerewe kandi tuzabashyigikira. Kora subscribe kuri Halftime amakuru nk'ayangaya nakagaruka. Peter's Bakers, abahanga mu gukora ibikomoka ku ifarini nka keke, cookies, imigati myiza mu Rwanda hose, babazaniye service nziza. Waba ufite ubukwe, anniversary, birthday cyangwa celebration iyo ari yo yose, Peter's Bakers bagukorera keke mu gihe gitoya ugahita uyibona. Dufite na Baking Professional Training Program ya meza tatu, ugasoza nawe wakwihangira umurimo. Wadusanga Kimironko imbere ya hokiye irangirira, cyangwa ugahamagara 0786 04 83 92. Wanadusanga kuri wa@petersbakers.com no kuri Instagram yacu visit Peter's Bakers. Peter's Bakers, it's me, I'm delicious. Ushobora kubukunda makuru y'imikino agezweho, ushobora kuyasanga kuri halftime.rw. Nibukunda makuru y'imikino wayasanga kuri halftime.rw.